Birashoboka cyane ko ushobora kuba wakora video ikamara imyaka 3 iri kuri YouTube ikaba ifite views 3 cyangwa se 5. Birashoboka cyane. Murakaza neza kuri YouTube channel none nizeye ko mumeze neza. Amazina ne yandi ni Chris IT guy. Nizera ko mumaze kumenyera zino video mbakorera zo kugira ngo tumenye YouTube business kandi ko maze kugera kure cyane. Uyu munsi rero mbafite ibanga. Reka mbivuga gake kugira ngo atagira umuntu byumva. Ibanga mfite ni irihe rero? Sikonsa kujeza. Ibanga mfite ry'uyu munsi rero ni ibanga ryagufasha kugira ngo umenye neza video zo gukora. Ibanga rya mbere kuri YouTube ni gukora video abantu bashaka kureba. Ukora video abantu bashaka kureba rero ugiye guceka ko ari ikihe kintu abantu bashaka kureba, ehereho ubwawe. Ese ubundi ujya kuri YouTube, ubundi ujya kuri YouTube kugira ngo bigende bite? Ese niye video ureba ukavuga ati sino video ndayireba ngendeye kuki? Numara kubona ibyo bintu kamenya ikintu kigukurura cyane, uzamenya video abantu bashaka kureba. Kandi naho niyo ugiye gukora video abantu bashaka kureba, ntukajye uyikora ugendeye kuri angle imwe gutya gusa. Gira video abantu bashaka kureba, unerebe nimba iyo video ihuje n'ibyo YouTube yemera. Numara kubibona uzajya ukora ama video abantu bahita bayareba, batiriye bajya kuvuga ngo ariko se reka turebe ino video niba twayireba. Nta gushidikanya kuzabaho. Uzajya bahita bareba ya video yawe niba ari views zayo zibone utiri uvuri kuko kwamenya icyo abantu bashaka kugira ngo barebe. Iri banga nta umuntu kurihishurira abantu benshi ariko niba uri kuri no channel kandi ukabusanzwe uri umufana wanjye ino banga ndari guhishuriye. Rero ntabwo nashaka kuvuga byinshi uyu munsi ndahinzanye ibanga. Rimwe ryo nyine ryandemereye numva rwose ngomba kurara ndibabwiye akazi kanyana karangije. Ikintu gisigaye rero ni umwitozo. Genda ufata akanya urebe ama video akunze kurebwa cyane, urebe ese kuki bayareba. Aricyo kintu gita kitugeza ku zindi video kugira ngo mbereke uburyo ushobora kuba wakora video abantu bifuza kureba. Kadukomeze.